Hello. I know leaders when I see. Iyo mbonye umuyobozi bundi ngenda mumenya ndamwibwira. I also know nanone idiots when I see. N'ikigo ryo nyibonye nabwo ndakimenya ndakibwira. You can imagine. Kira ngo ubwo ngubwo nawe ushobora kwibaza ibyo byombi none iyo byahuye. Both of them. The disaster it. Ibibazo bishobora guteza n'uburyo ari amabara. The leader. Ibaza umuyobozi and an idiot. N'ikigoryi. It's a disaster. Ni bibi cyane pe. Total disaster. Worse. No bikajya kuba bibi cyane. Dangerous. Hold the power. Bikaba bibi cyane iyo babantu bafite imbaraga bafite ubuyobozi mu biganza byabo. Bahisemo kwemera gushukwa bakabakina bakababeshya kubwo nabo inyungu nkeya bari buze kubona mu cyase kubw'inyungu zabo babona bari buze kubona. Mwansobanurira iby'impamvu FDLR iri muri Kongo kandi ishyigikiwe cyangwa se inafashwa na leta ya Kongo. They have brought in Burundi. Noneho bazanye n'abasirikare b'Abarundi kandi bose ugasanga ingenga bitekerezo bari kugenderaho bafite ni yayindi. Supposedly to fight Tutsi ethnicity there. Ari byo byabindi usanga bavuga ingenga bitekerezo bazanye mu mutwe ngo nukurwanya iyo M23 has never twice been elected. Uwo muntu uri guteza ibibazo byose inshuro ebyiri zombi ntago yigeze atorwa ngo ni president wa Kongo Tshisekedi nyine. Kandi noneho muranabizi mwebwe mwirirwa muza kutubwira ngo demokarasi byose ntimubyitayeho kandi mubizi ko Tshisekedi atigeze atorwa kuri zino mande ebyiri ayoboye. It's just ahubwo mwebwe that you don't talk about it publicly. Namwe ubwanyu murabivuga ariko nimwabivuga ku karubanda ariko ngenda bivuga ku karubanda ku mugaragaro niho dutandukaniye nge namwe. N'inshuro ya kabiri Tshisekedi ntago yigeze atorwa. Ngo nyine namwe muhita mukurura mu mutwe wanyu mukahita mubyibuka amatora aheruka muri Kongo uko byagenze byose namwe murabizi muhita mubikurura. Gusa ngo ngenda mutse mumbishe mu gihe kitari icyanyacyo ngahumbya gato. Ni ikibazo cyerekeranye no gupfa n'ubuzima. Same old idiots you dealt with. Ntago mukiri kudiringa na bya bigoryi mwadiringaga na by'imyaka 50 ishize kera. Ntago ari byo muri kudiringa. Gutwe turi ibyo bigoryi. Nta nubwo noneho turi hafi y'ubwo bugoryi bwabo hafi aho ngaho nta nubwo twenda kumera nk'abo ngabo. Reka ngira ikintu mbabwira aho ngaho twarahabaye ndetse twishyuye igiciro kinini cyane in our lives. Ubuzima bwacu aricyo jenoside yabaye. Go back to paying that similar price. Dushobora kubabazwa bishobora kugenda gute ariko ntago bishoboka ko twakongera gusubira muri bya bihe cyangwa ngo ibyatubayeho byongere bitubeho. We paid 30 years ago. Ntago twakongera kwishyura cya giciro twishyuye imyaka 30. Hey! Dissolve! Dissolve. I get pas envie de dire dissolve. Et nous allons le candidat. Nana Kafra.